humura igihe cyo gukora ku iteka kirageze imana izikwishakira inzira imana ifite ubundi buryo ubwo yakoresheje uri kubyara izakoresha ubundi abana bige ubwo yakoresheje washatse izakoresha ubundi izaguha inzu bazi kutazaye ifite ubundi buryo n'imana izikwishakira inzira ntabwo itegereza abayishakira inzira niyo mpamvu bagucanira umuriro ntikugira icyo gukutwa nuko Yesu yamusiga niyo mpamvu bavuga bataragwa hari baje kubona bakaba n'uhatambutse gitwa nuko Yesu yahasigaye muvuge ngo amena umukomera amashyi y'okabyara yonyine Yesu ashimwe aleluya dukomeje gushimira Imana yarinze mwebwe mwese muri mu iteraniro shimiye Imana cyane yandinze uyu munsi wari umunsi mubi cyane imvura yaguye ariko turashimira Imana yabanye natwe dushimiye mushumba Imana akoresheje akadutumira Imana imuha umugisha ikaze uba waduhaye natwe turari kwifurije mu bwami bwo mu ijuru nitwa Nyira Pascal Vestine ndi umubyeyi nanjye mbarizwa muri ADPR ariko icyo si cyo nirata igikuru nuko Yesu yanyemeye hanyuma twihute kongera ijambo rito ku ijambo Imana imaze kutuganiriza inyuze mu mukozi wayo kandi Imana imuha umugisha reka dusome ijambo turasanga mu gitabo cy'imigani haleluya ibice 11 turasoma umurongo w'umunani Yesu dusome ijambo ry'Imana turasanga mu gitabo cy'imigani ibice 11 umurongo w'umunani dusome mu izina rya Yesu ari ijambo rivuze ngo umukiranutsi akizwa amakuba umunyabyaha agasubira mu kigwi cye dusubiremo haravuze ngo umukiranutsi akizwa amakuba umunyabyaha agasubira mu kigwi cye tunejejwe n'Imana Imana ntabwo irarikira abantu bayo ubusa Imana ni umutetsi mwiza uzi guteka ibyo kurya bikwiranye n'inzara abantu bari bafite buse muranyumvise reka nongere nsubiremo ndavuze ngo turashimira Imana Imana yacu ni umutetsi mwiza Imana izi guteka ibikwiranye n'inzara dufite muyigirire guca tugiye kuganira ku iri jambo rivuga ngo umukiranutsi umukiranutsi reka mbisubiremo tugiye kuganira ku iri jambo rivuga ngo umukiranutsi nashaka bari mugufi nashaka bari muremure nabikibongi cyangwa sabe muto muto kuba kiranuka Imana iravuze ngo azakizwa makuba kandi si ibyo byonyine umunyabyaha akwiye gusubira mu kigwice uyu mukiranutsi nashaka batuye mu cyaro ahatuye si ikibazo igikuru ni ukuba kiranuka oya reka mbisubireho uyu mukiranutsi nashaka batazi gutebeza neza uyu mukiranutsi nashaka batuye mu cyaro kure ariko kuba kiranuka umva azakizwa amakuba kuba akira bese umubare w'ibanga password ni ugukiranuka ubwe ngo Imana ibidushoboze iki gitabo abahanga bavuga
byanditswe n'umugabo witwa Salomo. Salomo avuka ku mugabo witwa Dawidi. Kandi abahanga bavuga ko Dawidi yamubyaye mu buryo butemewe n'amategeko. Ariko turashimira Imana itaturebera muri kavukire. Ziko mutanyumvise de narimvuze ngo turashimira Imana itaturebera muri kavukire buryo icuza bacu kiraruta huvuka aho wavukiye ntibikureba igikuru n'ici Imana izagukoresha byagenze uti umunsi umwe Dawidi ngo yohereje ingabo ku rugamba arangije yisigarira mu rugo umva uko bibiri yivuze bwigiye ari gutembera narasomye ngo yari ari kugendagenda hejuru ubanza ari etage noneho sinzi ukuntu ngo yarungurutse abona umugore uri kwiyuhagira Dawidi afatwa n'irari aragiye ageze mu rugo abaza abagaragu ati umugore mbonye ufite imisatsi imeze guca na guca afite agapoka meza Ukwa mugereranije baravuga bati uwo mugore uvuze uko mutubwiye uko ubonye ateye ni Batisheba umugore wa Uriye Dawidi ati Uriye wa undi uri ku rugamba abandi bati nuwo mugende mumunzanire barage baramumuzaniye bibiri avuga ngo nuko bararyamana Dawidi yibwira ko birangiriye aho naho ntabwo birangiye Igihe gito umugore araza ati burya ntabwo byarangiriye aho ndatwite. Haleluya. Kandi uziko mubohereje ku rugamba umugabo wanje na warimo. Dawidi ati byo byikujana kure mfite uko ndabirangiza. Moroko umuntu asibanganya ibimenyetso byica ariko amaherezo akazafatwa. Uziko aba bantu batanyumvise. Narimvuze ngo umuntu asibanganya ibimenyetso byica ariko amaherezo akazagira gute? Hari abantu bazi gufata ikinyoma rero bakagishakira ibimenyetso umugore wa mukapotifari abahanga bavuga ko uyu mugore yitwa Gazoreka ngo yabonye Yosefa mucitse ari yaranja ngo ashaka kumukuraho umwitero aho umukwe yaravuga ati ndagufatishije mbese afata ikinyoma agishakira ibimenyetso ariko turashimira yitwicaye imbere Izi gushirukura hagaragara kuko ni nayo kuri Uyu mugore ngo ararira ngo yitwa Gazoreka Abahanga bavuga ko ngo uyu mugore yari mwiza kandi nawe yari yiziho ko ari mwiza ngo yari afite uburanga rero buriya Abahanga bavuga ko ngo yari afite abaja benshi we mu rugo abaja noneho ngo hari abagore bari bashinzwe kumuhatira ibirayi n'ibijumba rero kubera ko nawe yiziho ubwiza agatambukana ifiyeri abagore bari guhata aho kureba ikirayi bari guhata bakamurangarira ngo bakaba bikebye intoki kuko yari yiziho ubwiza rero ngo ashaka kugusha Yosef yibagirwa ko Yosef iyamuhamagaye ihagarara ku mukiranutsi ikamukiza amakuba Yosef ati wambonye Yosef ati mbona iyamamagaye ubwiza mfite ntabwo uri kubureba Yosef ati ifite ubwiza nivuga bikaba yategeka bigakomeye ubwo ati nuko yakabandi bari kwika binoki Yosef ati nabataravuganye nayo ngo afate iby'Imana yamukoreye bene se bamaze kumuta mu rwobo aha gaciro ihene yapfuye wakarokoka ngo iyo neza yima ayigeretse kuri Zoreka asanga Zoreka nta bwiza agira ubwiza bufitwa n'ikura umuntu mu bupfubyi igakura umuntu mu bupfakazi ngo abona niyo nziza cyane kuruta Zoreka dore impamvu abantu bahora bagwa buri munsi bareba ku by'Imana itari yakora iyo ureba Imana mu byo yakoze uhita uvuga ngo nibyo itari yakora izabikora
Urebe imana mu byo ari yakora uhora ureba bagusize uyu mvura yaguye nda vewe uti yanyuraho ntariko si imana imburire na gikumi nibagirwa ko naya maguru hari abatayafite bicaye mu kagare iyo uri kurebera imana mu byo yakoze ureba ibyo wasize kwati na hahandi sinari kuhava nukubera imana Yesu ashimwe ngo afata iby'Imana yamukoreye yibuka ukuntu bene se bicajwe no kurya iyo usomye mu gitabo cy'itangiriro niho ubyumva neza ngo bene se bamwitegeye kure baga bati nguriya karose kandi papa wamudukizaga nta wuhari bibagirwa ko nubwo se yasigaye muru ariko Yosefu ari kugendana niyavuganye nawe ngo bicajwe no kurya niko bibiliya ivuga bamwitegeye kure akiri kure arabati nguriya karosi papa wamudukizaga ntawe Yuda ati nshingi ukuntu cyajaga kiraturega papa akaba yaragikunze akakidodera n'ikanzu ibiryo byacu sinda birya ntaracica ndabanza kucica ubundi biryo ndabirya nyuma ngo bemeze inama ko bagiye kumanza bamwica ibiryo bakabirya nyuma agiye kubagera iruhande rupe nashira gatoki hejuru bate ako gatoki nakiki be nati mwareka mukanyumva Yuda turamenye ntubugiye kudukiza Yosefu kuko uhangaye ukamudukiza wapfa mu cimboci rupe nati nyine nje sinshaka kumubakiza ariko ndi kubabwira ko nshonje Nanje igitekerezo cyanjye ni mucyumve ndashonje sinategereza igihe muramwicira ngo arihonje kumwica simbi babujije mumufate mube muramwica nanje ndaba ndi kurya noneho ibiryo ndabirangiza namwe mumaze kumwica Yuda ati data we ubu sinitumwica ibiryo ukabimara turi kuziki Rubena tumva rureka tubihindureho gake mureke tubanze turye bicazwa no kurya uziko bicazwa no kurya tugatabarwa uziko ahugeze aruko imana teje abanzi we kuba bicaye bakagira ibyo bahugiramo nayika kugeza aho yashatse kukugeza burya nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa muyikomera amashyi yo kabya ariko rata barashatse gutabara umuntu ntabwo iburi inzira sinzi iminota bampaye rero umushumba yavuze ngo nimbwirize ariko ndacungana n'igihe amahirwe mfite nuko murari kesha muracafashwa haleluya haleluya Yosefu abwira muka Potifari arambwira ati yandengeye niyikurusha agaciro wowe imbere yanjye ntacu uvuze ifite agaciro niyandokoye ikankiza amaboko y'abagome site telas nari ndi kubabwira ko hari abantu bafata ikinyoma bakagishakira n'ibimenyetso hanyuma rero siti tileo ariko nibi ni ngombwa ngo mbivuge nge mbonye ha hari inyubako y'ibitagangurirwa nge ko nambona marayika araje afashe ya nyubako ayinyuza mu inkota ibitagangurirwa birasenyuka nongeye kubona mbona hari byari bigeze kuri bitatu ngiye kubona mbona nabyo byari birimo inyoni ariko izo nyoni nabonaga zidafite amababa mu bigaragara zari inyoni z'ibyara ngiye kubona mbona rero marayika n'ubundi atunzeho ya nkota ibyari mbona birahiye birashize na byabyana byari birimo biba birashize numva ijwi rimbwiye ngo bambwire ngo ku bwanje nzabyikorera ntacyatuma izina ryanjye Dawidi abwira Batisheba bati humura njyewe nzabyirangiriza ntibigutere ubwoba Dawidi ngo atuma ku mugaba w'ingabo witwaga Yowabu arambwira ati nyoherereza Uriya ndi kumushaka
Yoabu ashyira mu bikorwa ibyo umwami avuze yohereza Uriya. Uriya ngo agere kwa Dawidi. Dawidi atari ku buntu unaniwe. Uriya ati ntago nanirwa kunanirwa kuko turara ku gasozi. Dawidi atumva rero. Genda uje kuryama mu rugo. Ngo ashaka nibyo kurya ngo amushakira ibyo kurya byiza. Ashaka imiceri na za kawunga n'ibiki. Atabagaragu nibaguherekeze. Ugenda uje mu rugo uje kuruhuka tuzavugana ejo. Nubwo mutekeshereje ibyo kurya nubwo atanze kawunga n'imiceri n'ibiki Uriya ngo ntiyajiwe ntiyemera kuja kuryamiwe ahubwo ngo aragenda yiryamira abwira abikore imiceri ati nimugende nimugende bati kwa tubwire ngo tujane Dawidi ati mugende nje ndabasanga Uriya ati mugende ndabasangaye ngo yirarira hamwe n'abagaragu inkuru igera kuri Dawidi babwira Dawidi bati na ya miceri yose ntabwo yakanze Uriya ahubwo yirariye hamwe n'abagaragu Dawidi ngo ahamagara Uriya ahubwo ati niko ibyo bambwiye n'ukuri Uriya ati biki barambwiye ngo ntabwo wagiye iwawe Uriya ati ntabwo nari kubona ukongi wanje Uriya yafuze akantu karyoshe nkunda aramubwira ngo ingabo z'Abisiraheli ziri ku gasozi n'isanduku y'Uwiteka nayo iri hehe ntabwo nari kubona ukuntu ujya kwinezeza iwanjye mu rugo umva Dawidi ngo akora irindi kosa afata inzoga aramusindisha kandi cyari kizira mu Bisirayeli nubwo amusindishije Uriya sindanye ubwenge Nubwo musindishije Uriya ntabwo kambo kimutegetse nibyo koko arasinze ariko ngo asinda nari kugenda aja kwamwe n'abagaragu inkuru iragenda igera kuri Dawidi nubwo ntabwo yigeze agenda anari kumwe n'abagaragu Dawidi ngo aramuhamagara Dawidi akora irindi kosa rikomeye arangije afata ukuboko kwe arandika ukuboko kwe arahandika yandikira umugaba w'ingabo ahubwira ngo Uriya kigeraho ngaho umushore imbere ubundi muhane mumureke umushore imbere mumureke ubundi bamwice Uriya urupapuro ararujyana ngo ageze ku mugaba w'ingabo ararumuhereza neza uko barumuhaye umugaba w'ingabo asomye ashira mu bikorwa ibyo bamubwiye niko byagenze Uriya ngo bamushora imbere baramuhana rapfa icakora nasomye Bibiliya irambwira ngo uwo munsi hapfa ingabo nyinshi z'Abisirayeli kubera iki mukiranutsi witwa Uriya wapfuye Hallelujah. Hanyuma Yowabu afata intumwa arayibwira ngo genda ubwire Dawidi byabaye byose tubimuhishe icakora nubona arakaye umubwire ngo na Uriya nawe yapfuye ni nkaho yari agiye kumubwira ati umubwire ngo ntarakare ko ibyabaye niwe wabigizemo uruhare intumwa yaraje igeze kwa Dawidi ngo imutekerereze ibyabaye Dawidi atangiye kurakara n'umwiti kandi umva uko byagenze Yowabu yambwiye ngo na Uriya nawe yapfuye Dawidi yarahagurutse ubwo arahanura aravuga ngo umbwire Yowabu ngo nahumure inkota yica umuntu irindiriye undi arahanuye umva uko byagenze nubwo Uriya apfuye nubwo Dawidi azi ko birangiye ariko Imana irebera abakiranutsi Ndashimira Imana ireberera umukiranutsi Imana yo ngo ntiyaceceka kandi Imana iracyafite abantu nubwo ba Dawidi bari gukora ibya birengagije ineza y'Imana Imana iracyafite banatani Imana iracyafite aberekwa iracyafite ababwiriza kandi birinda ibya Imana yo kabyara ngo ibyereka Natani mu nzozi iramubwira ngo kandi Natani we kuba nkigufite uri amaguru yanjye ngira kwa Dawidi icakora nugerayo mureke mbabwira akantu gakomeye uzi ko Imana izi igihe tutarakigeramo reka nongere ngasubiremo witerwa ubwoba n'ibihurimo ibi bihu utarabikandagiramo nyiribihe yarazi ko tuzabikandagiramo eh
Hoya, hoya ngo na ngurabibona ibintu byarahindutse ntacyahindutse kiriho ibitwabikandagiyemo Imana siko tuzabikandagiramo hanyuma Imana iramubwira ngo genda umubwire maze ntumubwire ko weretswe utaja no muri gereza ahubwo uhora muciye umugani Ndashimira Imana iziko turi mu gihe kigoye n'ukuri kw'Imana ariko mana we kigenda gushimiye twagikandagiye muziko tuzagikandagiramo muvuge ngo nibyo Natana araza yambaye udukweto twitwa kuko umwami Imana izantabara yakubise mwagagofero kavuga ngo iza uzakira umumari guhoza ijisho Haraza ati Dawidi muraho Dawidi ati muraho neza haraganiye Natana ati reka ngucire umugani Dawidi ati kagira inkuru Natana ati mu gihugu kimwe mu mudugudu harimo abagabo babiri umukire ndetse n'umukene ariko umukire akagira intama nyinshi umukene akagira gatama kamwe bukeye umukire agira abashitsi aho gufata mu ntama ze afata gatama kamwe k'umukene arakica akazimanira abashitsi Dawidi ati kwa jena na Yesu ndashwanyaguza ndamenagura ndanetarariza ndaritagura ndavuma ndavumiriza muri iki gihe hari abantu bakimeze gucu ndahambiriza ndashwanyaguza ndaritagura uwo muntu aracabaho Natana tawa naraharida Dawidi ati wabaye ariho none akagira ingorane akaba ari mu gihugu cyanjye akwiye kwicwa Natana ta aha kandi akabanza kariho uwo mukene agatamake agakovye inshuro zingahe enye Natana ati sasu wa santi vrema donko ndibaza amena humura igihe cyo gukora kuwiteka kirageze imani zikwishakira inzira imani ifite ubundi buryo ubwo yakoresheje uri kubyara izakoresha ubundi abana bige ubwo yakoresheje washatse izakoresha ubundi izaguha inzu bazi kutazaye ifite ubundi buryo n'imani zikwishakira inzira ntabwo itegereza abayishakira inzira Natana ati vurema ababonye umwanya wo guhanura abatuwe mukire ni wowe wagize ngo yongeye gutokesha nuko ntari impari ariko ameze nk'uwakubiswe n'inkuba aciye bugufi amagambo ashyira ivuga atangira kurira Natana ati Imana iricujije muroko uzirinde icyatuma Imana yicuza uzirinde icyatuma Imana yicuza akagasura ni ukuberayo iyo haba kubwa abantu ukosa ntabwo bari kosa nuko ariyo yabigezemwe uruhari muyizamurira amaboko twatunguye abantu twatunguye iminsi ukusa siko akagombye gusa uko wicaye siko ba wicaye twatunguye iminsi uzirinde icyatuma Imana yicuza ubu bwongo iyikoraho gato twari gutoragura amashashi ikanda buto gato nawe uba wicara mu igari umuririmbyi aherutse kurimba ngo akagasura dufite ni Yesu ibyishimo dufite ni Yesu ntabwo ari umuntu wabigizemo uruhare usubije amaso inyuma wasanga mu muryango hari abapfuye ibirenge bimeze guca hari abapfuye batazi kwambara na kamambiri ariko wowe no mu mibyizo ba washizemo co mugire guca ariga ejo bundi ndiho nababwiye ngo natwe ubwacu turi ibihamya natwe ubwacu turi ibihamya dufite icyatuma dukorera Imana ntawe uduhasa ushubije amaso inyuma wayikorera ntawe uguhasa cyagiye burya amaguru aba yaravuyeho iritambika amaguru abaho cyagiye burya amaboko byari birange iritambika amaboko abaho burya mba naragiye muri gereza no muri gereza iritambika ifunga inzugi za uzirinde icyatuma Imana yicuza Natani ngo aramuhanurira dufite umwanya muto
amubwira ibintu bikomeye amubwira ko Imana imuhagurukirije ibyago imu amubwira ko inkota itazava iwe mu rugo amubwira ibintu bikaze amubwira ko we yabikoreye mwiba ariko ko abagore be bizabera ku musozi amuhanurira ibintu bikomeye aramubwira ngo kandi kugira ngo umenye ko Imana yababaye n'umwana wabyaranye na Batisheba ntabwo azabaho Natana amaze kugenda umwana wa Dawidi na Batisheba ngo abararwaye Dawidi yanafashe n'ibihe by'iminsi irindwi hari abantu basenga amasengesho batazahemberwa hahoraga kwe turi gusenga yo tuzahemberwa mugire guca ari akantu navuze kuri YouTube arege nigeze kuja gusenga nifitiye ibibazo mpaguruka njenyine ndavuga ngo nta n'umuntu turajana ngo ngere ku musozi nifitiye ibihe byiza ndi gusenga ndi kubwira Imana nishaka kungira neza ngiye kumva numva umuntu ari gusenga ngo Mana umwice Mana umwice no nakebaguza ni nubwo tuba turi gusenga tuba tunafite ubwoba yaravuze ngo umwice mba ndakangutse ndi ndebye mbona nta muntu uri hakurya nta uri hakuno ninje basi ari kuvuga ngo inyice nakoze iki none si irampora iki none gusenga birananira arakomeza ngo mwice ndahumura arakomeza ngo mwice ndavuga nti ariko reka musange mubaze ikimana iranyicira ndagenda nsanga ari mu mwuka reka data ari kuvuga n'indi bamukozo nti niko iranyica nakoze iki ati ntabwo ari wowe no sinindi ati nawe ari wowe irisengesho warisenga ntibyagenze gute ati dufite dirigeante wacu banza hano mwe mutageraga badirije iyo na repete imbere anshira inyuma haleluya umva ikimubabaje iyo na repete kuri mikorofone ku cumyera rayinyima akayabe atirise igusenga Imana ngo imwice tubwo ibyo nibyo uri kwifuza ngo ibyo nibyo uri kwifuriza dirigeante ngo apfe kubera mikorofone atagahuka ari kuwundi karahandurika icyo suri kubona cyoroshe akivuga ngo mbese icyo kiroroshe sinzi ukuntu Imana antijiyere kwa gatoya ngiye kubona mbona afite inda y'amezi abiri Imana irambwira ngo mumbwirire ngo yabanza kwihana uwo mu ruho w'icaha agendana ko natihana ari na uzamwica ndamubwira numva ko Imana ivuze ati ndi Imana irambwiye ngo ratwite ati suri muganga nti oya ni yeri binyeretse ati ntago uri muganga nti oya nti ndi umuhanuzi nti Imana irambwiye ngo nutihana iyo ndani izakwica ikimbabaje yakiranye n'Imana turi ku musozi yanga kwihana uyu munsi ntabwo akiriho kandi yari yazamutse ngo agiye gusengera nde dirigeante ngo Imana amasengesho nkayo dufite akanya gato Dawidi nawe ngo yirije ubusa iminsi irindwi noneho ngo yanga kujya bateka n'inkoko bati Dawidi ntabwo arajya ati ndi mu masengesho umunsi wa karindwi ngo abona abantu bari kongorera ati niko ko muri kongorera ngo bari babimuhishe barwa ati nitubivuga none harapfa yanze kujya umwana akiri muzima nitumubwira ko umwana apfuye ubu ntarahuka ngo banga kubimubwira ariko arabimenya umuhanuzi wa mbere ni umutima buryo umuntu atari yavuga ngo wi ntabwo uyobewe ibyo wakoze Dawidi ati mwimpisha nabimenye batubwo wabimenye n'amahoro umwana yamaze gupfa Dawidi ngo akomeza kubana na Batisheba barangije babyara uyu mwana witwa Salomo Salomo avutse Imana ntiyareba aho Salomo avutse ahubwo ihagaciri kizamukoresha niba mutana niwe mwongere mukomere Imana yacu amashi Imana ikunda Salomo kuruta abandi bana ba Dawidi
Yewe imuvugaho namagambo akomeye ivuga ko nari uzasimbura sekungu ivuga ko nari uzubaka n'inzu y'uwite ariko kubera amagambo Imana imuvuzeho kubera ibyiza Imana imuvuzeho ngo bene se ntibyabanezeza uwitwa Gadoniya ngo ababazwa nuko ibyo yari yiteze bitabaye kuko ngo Adoniya yarazi ko ari uzasimbura se ku ngoma atungurwa nuko Salomo ari uzasimbura ngo ategura kudeta mwibanga bibiliya ngo afata abagabo 50 abagendera ku magare n'abagendera ku mafarashi arabwiye ati ndashaka ko dukora umuti ndashaka ko murya inyama mugahaga ngo afata inkari namara byica arangije ngo arabagabura arababwira ngo ndashaka ko dukora umuti ubundi mukangenda imbere n'inyuma muri kwa ngo haragasingizwa umwami Adoni turebe ko twaburizamo umugambi Imana ifite kuri Saro ariko ndashimira Imana iherekeza ijambo ya ikaririndana n'uwo yari ubwo ryaca mu muriro umuriro urazima ijambo rigakomeza muyikomera amashini bamutanani Ingani ntama ngo barica bararya cyane ngo kwa Adoniya ngo yarazi ko ari uzaba umwami ngo yari umusore mwiza w'uburanga abahanga bwa ngo ko yakurikiranaga n'uwitwaga Abusalomo yari yizi ko ari uzayobora ariko rati Imana ntireba nk'abantu Imana ireba Salomo wavutse ntiyitaho yavuki yagaciri kizamukoresha hanyuma ngo abagabo baramwemera n'ubwira ati turakugenda imbere turi kuvuga ngo haragasingizwa umwami Adoni ariko ngo igihe bari kumwamamaza murokorewe burya ntawiyamamaza ngo agere ku nsinzi ahubwo wamamajwe n'Imana arenga abantu bari kuzamugeza ndakwifuriza kwamamazwa n'Imana nta kizakwitambika izakugeza ku mugambi wayo hanyuma rero ngo igihe bari kumwamamaza umuhanuzi Natani aba yanabimenye ko ndashimira Imana igifite abahanuzi Natani ngo arirukankabwira batishe bati bya bindi Imana yavuze Satani yabirwanyije barukore kuba twaravuganye n'Imana ntibikwiyeho ko twagerageza icyiza cyo kuvugana n'Imana twe no ku munsi mubi tuzakomera muvuge ngo amena muvuge ngo amena Satani arwanya iby'Imana yakuvuze ariko burya Satani nta mbaraga afite zo gukuraho icyo Imana yavuze kurwana arabishoboye ariko burya ntabwo ari umuneshi Imana ishimwe hanyuma Natani arirukabwira batishe bati bya bindi Imana yavuze Satani yabirwanya batishe bati none bigende bite Natani atumva kuba Adoniya yiyamamaje ntibikwiyeho icyo Imana yavuze ahubwo turacyafite amahirwe Dawidi aracyahumeka ihute kwa Dawidi umubaze nanjye kumuhanuzi ndaza inyuma yawe batishe bagenda ari kuririmba ati kera bakwiringiraga arahindura ati Mana ibyo wavuze ubikurikirana ibihe nibi arirukanka ngo agere kwa Dawidi ngo yikubita hasi aramura Dawidi atuwo ninde dore ko yari yaratangiye no guhuma ariko nubwo Dawidi yahumye yavuze kuri Salomo ntabwo ihuma ndashimira Imana idahuma Dawidi atuwo ninde bati batishe kuri batishe bati mbwiza ukuri hajya ninde uzagusimbura ku ngoma Dawidi ngo igihe akimusubiza Natani nawe barinje Dawidi atuwo ninde sikani bati ni Natani wowe kuri Natani atabisiraheli bose baguteza amaso tubwiza ukuri dukure mu rungu abantu Dawidi ati ni ukuri navuze ku muhungu wanjye Salomo ariwe kamvuga ikintu gikomeye buriya umuntu wese ufite indahiro y'Imana nushaka utuze urugamba uri kurwana indahiro izarwana weho wicecekere niba hari ikindi Imana ihagararaho ni indahiro iyo yirahiriye iyo yagize iki kabone nubwo wahura n'ibikurwanya weho urituriza indahiro ikagenda ikarwana paka Imana ishoje icyo yavuze nicyo cyatumye Imana yirahira ngo ni ukuri kuri Aburahamu buriya Imana yirahiri bitandukanye no kuvuga ngo nguhaye ibi ariko ugomba kwitwara gute uvuga ngo ibigwaye ibi ariko birimo kondisi ariko yivuze ngo ndirahiriye reka mvuga aka kantu gakomeye iyo uriho indahiro y'Imana nubwo waje muri kabari indahiro iragenda ikagukura muri kabari ikagukuramo ikakugarura mu nzu y'Imana muranyumvise
indahiro yowe yinjiranye muri kabari imana iragenda igakurikirana ya ndahiro ikagukururika kuzana mu nzu y'imana hanyuma Dawidi aravuga ngo nukuri navuze ko Salomo ari we nzaraga ubwami nikimenye imenye munshakira umutambyi ubundi muzane iheme ubundi muzane inyumu cyangwa sifarashi yanjye nicara mugende muje igihoro muje kunyimikira Salomo ngihumeka none hangeze ahantu hakomeye burya intambara urusaku kirukuraho icyo Imana yavuze ahubwo urusaku ni ifirimbi yibutse Imana gutabara abera humura kwiyamamaza kwa Adoni ibikuraho icyo Imana yavuze kuri Salomo ako kanya ngo bafata Salomo bamujyana ahantu bita igihoro ngo bahageze bazamura ihembe bakimwimikisha amavuta Bibiliya ivuga ngo nuko isi irasaduka abari kumwe na Adoni bati urwo rusaku n'urwiki igihe bagikekeranya babona umuntu araje ati izo nyama nimuzicire umwami yagize gute yabonetse kandi inyama bakigize gute bakizirya asite prainen ndashimira Imana itabura hinyura ngo isohoze ico yavuze bamaze kwimika Salomo Salomo arebye inzira binyuzemo arebye urugamba biciyemo ariko Imana igahagara kuco yavuze aravuga ngo iyi nyimitsa doni yagihumeka nkwiye kujya kuyishimira Bibiliya ivuze iki ngo azamuka ku kanunga karuta utundi ngo azamukana ibitambo igihumbi abazamutse ku kanunga haleluya niba hari isengesho rinezeza Imana ni isengesho ryo gushima muranyumvise niba hari isengesho rinezeza Imana ni isengesho ryo gushima iyo uzamutse ugiye gushima ikora n'ibiruta ibyo yakoze tukaje gusenga ugiye gutura Imana ibibazo gusa ngo ibibazo nibivaho ureke kuja gushima ukwiye kuzamuka ukaja gushima ngo arazamuka ageze ku kanunga mureke mbabwire hari ibintu bigera kuri bine byatumye azamuka ku kanunga kandi bivugeho icambere yari yaravutse mu buryo butemewe n'amategeko nkuko nababwiye ica kabi ngo yari umwana muto aravuga ngo ngewe ndi muto ariko impamagaye ntabwi hamagara abakomeye ahubwo ikomeza uwo yahamagaye uvuge ngo amen icya gatatu yaragiye gusimbura umunyamaboko aravuga ngo gusimbura data wishe intare ntabwo byoroshe ariko iyamuhamagaye iyi guhamagaye niyo ibigushoye gusa ugakora n'ibyo we atakoze wazamuka ku kanunga aravuga ngo kuba yarishe intare iyabimushoboje nanjye niyo ngiye kureba haleluya icya kane yaragiye gusimbura uwakunzwe n'Imana cyane aravuga ngo muribuka ko Imana yavuze ngo iri kuvuga kuri Dawidi aravuga ngo mbonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye uwo muntu kumusimbura biroroshe ariko iyo wazamutse ku kanunga uvuge ngo amen Imana igukoresha ibiruta ibyo yakoze hanyuma ngo ari ku kanunga yagiye gutamba iryo sengesho rinezeza Imana ngo afashwe n'ibitotsi gake yasinzi Imana irururuka iraza imwiyereka mu nzozi iravuga ngo Salomo ukoze ibyananiye abandi ubaye umwami none niho ubonye umwanya wo kuza gusenga abandi iyo babaye batwara sibo ntabwo baba bakiboneka muri repetisiyo amamagara uti uzi ko tuzarepeta kwa gatatu ati so umbwire perezida ko ntakiboneka kuko ubumpagarariye abadaso ariko Imana nginezezwa nuko Salomo abaye umwami akazamuka ku kanunga iramanuka iyo uzamukanye intego Imana iramanuka iyo uzamutse uzi ibyo ugiyemo Imana igira ite iramanuka ngo irururuka iramubwira ngo Salomo we saba icyo ushaka Salomo nawe ngo ayibere umwana mwiza ayisaba ile paiden icy'ingenzi aravuga atumva ngo usabye ubwenge Imana ngo iranezererwa iramubwira ngo kuko ibyo ari byo nsabye tunsabe ko abanzi bawe bapfa wari ufite umwanya wakagombye no gusaba ko badoni yaba ariko kuko unsabye icy'ingenzi uhaye n'ibyo utansa nakubanjiri namuba azagukurike ntawuzahwana nawe mukomere Imana yica amashuri iyo uzamukanye intego ukora ku mutima w'Imana ukora ku mutima
Kera abakwiringiraga ari muri aya mavuta avuye guhura n'Imana avuye kuganira nayo ngo amanuka afite ubwiza budasanzwe yandika iki gitabo cy'imigani aha mu bice 11 umurongo w'8 arandika ngo umukiranutsi akizwa makuba ari kumunyabyaha asubira mu kigwice nushaka kubimenya neza uzasome mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel mu bice 3 uzasanga inkuru z'abagababa Saduraka Meshake na Abednego ngo umwami Nebukadinezari mu kibaya cyadura itegeko ryari ryarasohotse ko abantu bose bakwiye kuramya igishushanyo yabaje ariko ngo abantu bose bikubise hasi ngo haboneka abakiranutsi batatu ngo basigara bahagaze baba ati twe ntabwo turubararira ibyo tutazi ntabwo turubararira idatanga urubyaro titurura bararira idakuraho umuruho ntabwo turubara abantu babwirane hari abantu bari bashinzwe kureba rero babwirane Nebukadinezari bati bujya twese nubwo twunamye hari abagaba Nebukadinezari ati abo barahari nibyo bambwe bati nukuri barahari Nebukadinezari ngo arabahamagara babwiye ati niko ibyo bambwiye nukuri Basaduraka bati biki ntabwo mwubaraye Basaduraka bati twe twubararira ivuga bikaba yategeka bigakomera tuza aho yadukuye 98 niyo yaturengeye tugiye kuburara yaratugaburiye twambaye ubusa yara ni Imana ishigikira umuntu ibyo kumenyekanye sabiki Nebukadinezari atumva rero byabaye ubwa mbere ikondera niyongera kuvuga mwese hasi Basaduraka batireka tukubwire ibyo twakoze ntibyadutunguye twabitekerejeho ntidushobora kubararira arababwira ngo ubwo ni iyihe mana mwiringiye irashobora kubakiza amaboko yanjye baramubwira bati twari twakubashe reka tukubwize ukuri ntiturongera no kuvuga izina ryawe ryose ahubwo turaricamo bati yewe Nebuwe sikomo na niwe di bati yewe Nebuwe nubwitandukiza yigeze dutabara yigeze tumwarura yadushigikiye birangiye dubara tuvumye mura byari birangiye duhagara aho uyu munsi nubwo yaceceka yigeze ikora dufite ibyatuma tutubarara c'est le fait d'athèse dufite ibyatuma tutu baramubwira bati ni ukuri nebu Nebu tugatinye gukoza satani soni tugacogorera imbere y'utarakebwe zamubwire ngo iyo twiringiye ifite imbaraga z'ibiruta ibyiyita ibinyembaraga nubwo itadukiza yahaye ingumba kubyara turabibona nubwo itadukiza yigeze iturengera iyo dusinziye niyo idukangura Marisha ze ziri gutembera mu nzu niyifata ikiganza igashira ku muntu uzi ko ari akantu kagiye mu kanwa ugasanga bifatiye abantu ngo ndakaze ngo ntabwo mu nzi uri igiki kariya ka Marie Jose ikaretse kakinjira mu nzuru rahira kifiyeri ritarahe babwiye kubwonko gato nawe bakwanura imvura iguye izuba ryava bakakwanura akagasura ni ukubera yosakira Nebu baramubwira ngo yewe Nebuwe nubwo itadukiza yigeze iduki
kiza. Nebukadinezari, ngubura karibura mufatita nurabari barye nyegeje. Aravuga ati munshakira abasore bafite imbaraga ngo barabashaka abasore ba ngo bafata abasaduraka barababo hadisi ariko ijuru riri kubireba ariko mana we Yesu we kandi ibyo bari bari kubikora Yesu yibereye mu ijuru ntabwo yari yakaza ko ni mu isezerano rya kera ariko biravuga ngo cette grace en trouvene da Yesaya Yesaya yari yaramuhanuye aravuga ngo duhawe Hanyuma Nebukadinezari bari kubabo bari kugira bate agiye kubona babona Yesu batambutse ara bapepe ati ni muhumure turi kumwe Nebukadinezari basaduraka bati ko tuzi ko utari waza kwesa yaguhanuye unyuze Yesu ati nahoze muri mwe muhumure mbabanjirije mu muriro Nebukadinezari bati ni mutubahe vuba muri kudukereza naho ubundi Nebukadinezari ari kureba umuriro basaduraka babonye utegeka umuriro bagati mutubahe vuba utegeka umuriro twamaze kumubona mugire vuba mwiduke reza ngo na Sitefano bari kumutera amabuye aho kubona amabuye yabonye umukiza Imana ishimwe basaduraka ngo barabafata babajugunya mu muriro umva ikiza cyo kuba umukirano umuriro usimbuka abakiranutse ahubwo ngo usingira babajugunye Yesu we umva ikindi umuriro wakoze ngo umuriro waciye ingoyi amaboko y'abakoreye Imana arasigara noneho basanga Yesu yamaze kuha amabwiriza batangira kuririmba bati ni ukubera Imana ngo bagiye kumva bumva mu muriro ahubwo habaye igiterane Nebukadinezari kuja guhengereza nuko ari kumva igiterane kiri mu muriro avuga ati niko umuriro usigaye uracuranga abandi baturi kutubaza iki waje kureba mu guhengereza ngo abona ngo harimo abantu bane icyakora ngo ishusho y'uwa kane ngo yasaga n'umwana w'inta avuga ati we twajugunye abandi bati twajugunye batatu Nebukadinezari ati ko ni kubona uwa kane kandi uwa kane we ntasanze arasa iyi mana twicaye imbere ishobora kutabana nawe mu kigeragezo ikaja guhagarara aho kiri kwicira ishobora kutabana na mu kigeragezo ikaja guhagarara aho cyari mu kwicira iherutse guhagarara nanjye nzabibabwira ikindi gihe amina ndi kwimura umurozi nyine nzagaruka oya nzagaruka namwe mwinyosha noneho rata Nebukadinezari ngo atangira guhendahenda abakiranutse mureke twibera abakiranutse uwo muri kumwe mwumbwire ngo umubare w'ibanga ni ugukiranuka tuzarya ibyiza byo mu gihugu tuzabaho satani atabishaka tuzakomera atabishaka upfa kubura umuti batangira kubahendahenda ati mwokabyaramwe mumbabarire muve mu muriro basaduraka bati buretse naho ngo umuriro Yesu yari yawuhinduye ubusa bari kumva nta kibazo umuriro wahindutse akazuba keza basaduraka basohoka bari kuririmba bati kera bakuraraga mu minsi yatera kera noneho umva icyantangaje basaduraka ngo bamaze gusohoka Yesu yasigaye we mu muriro uzi impamvu yasigaye mu muriro ni uko ibyo gutwika abagenzi bigihari uzi ko mutanyumvise iyo asohokana na basaduraka uwawe yari kuzawuzimya gute we yawe barasohotse wasigara niyo mpamvu bagucanira umuriro ntikugira icyo kugutwa nuko Yesu yamusiga niyo mpamvu bavuga bataragwa hari baje kubona bakaba nuhatambutse gitwa nuko Yesu yahasigaye muvuge ngo amena mumukomere amashyi yokabyara yonyine umuriro wasimbutse abakiranutse ababajugunye ngo wahise ubatwika turashoje
ariko nushaka kubimenya neza nubundi muri iki gitabo cy'umuhanuzi Daniel urahasanga inkuru za Daniel bamujugunye mu rwobo ruri mu intare ngo zari zimaze iminsi zitarya ariko ageze mu rwobo ngo zimwe arazisasira izindi araziyoroza kubera iki nuko ari umukiranutsi ngo ararana nazo ariko mu gitondo abamugambaniye abana n'abagore babo ngo zabacagaguye bataragera mu ki hasi mu cobo kubera iki ntago bakiranuka uko waba uri kose haranira gukiranuka uzakizwa makuba kandi umunyabyaha azasubira mu kigwi cyawe twaje kure tukabwira inkuru za Morodekayi muzi ko aho Morodekayi yari kumanikwa ariho Hamani yagize gute Sedren nakire neza ijambo ry'Imana Hombe kamaso yawe umubare w'ibanga nugo kiranuka uzakizwa makuba iyi si turimo umuririmbyi yararirimbye ngo nta cyiza kirimo uzayirokorwa no kubura umukiranutsi turi mu isi biduca intege ariko iyo twiringiye ifite imbaraga mureke tuyihendahende tuyibwire ngo twagize amahirwe turahuvugiye haleluya kwagiza amahirwe iri jambo ntabwo umuntu uri kimironka yumvishe umuntu uri muri boate ntabwo aryumvise ugize amahirwe weho waje aho Imana ivugira kandi ahandi naho ikorera mureke twese duhaguruke nakoresha umukozi w'Imana wambanjirije niwe ugiye gusenga Imana atubwirira Imana ngo duhe imbaraga zo gushobora kuba bakiranutse ibyo kutwambura ubunyangamugayo byo biragwiriye ariko Imana yaturaritse ibirusha imbaraga egera hino senge Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu numva esa nyemeza kumbu zimbaraga Yeah.
ishimwe Shaka ko dusenga duhuye n'amagambo akomeye nyuma yo gutindana n'Imana turasabwa gukiranuka niyo password mwanditse yaranditse aravuga umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera reka turambura ibiganza dushime Imana Mana y'imbaraga Imana y'ubushobozi iteraniro tubayemo tubonye ko gahunda ari ugukiranuka tugakiranuka abantu batari tugakiranuka turi mu kazi tugakiranuka turi mu modoka tugakiranuka turi mu isoko tugakiranuka tubwiriza tugakiranuka turirimba duhereze kuba bakiranutsi iryo banga iyo mubare w'ibanga no gukiranukira mu mujyi wa Kigali duhereze gukiranuka turi mu ishuri turi kwiga duhereze gukiranuka turi mu masomo duhereze kugukorera Dukiranuka duhereze kubwiza ubwenge na Salomo duhereze kumenya icyo dushakaho kuko wavuganye natwe yuvuze biraba utegetse birakomera uyu ni umugoro wo gusabane wo kubana nawe tukumva icyo dushakaho dusabye ibintu bibiri dusabye gutindana nawe dusaba gukiranuka ibindi tubimenya ibindi tubikora ibindi tubyitaho tuzaba abagabo tuzaba abagore tuzaba urubyiruko tuzaba abakozi bawe bagukorera bagutinya bakubaha bagukiranukira bagakomeza ubane natwe umukozi wawe komeza umukoreshe z'imbaraga akoresha umwongerera izindi kugira ngo abone ibyo azabwira abigihe kizaza tugukomeye amashyi tukuvugirije umuntu tugukuriye ubwatsi mu izina rya Yesu amen.